Turabasuhuje bene data, mugire igitondo cyiza. Nanone turagarutse muri bya byigisho byacu, ibyigisho byacu biba ari ibyigisho byiza kandi ndabizi ko muba mudukurikiye. Ndabasaba ngo mujye mwibuka gukora subscribe, mukore comment, bazi ibibazo, mwandike mubaza, ugize ikibazo abaze, kandi tuba twiteguye gusoma ibibazo mwabajije tukanabisubiza. Reka rero dutangire icyigisho cyacu, ingingo yo kuwa gatatu. Ndi kumwe nanjye Aimable Nshimiyimana. nanza wamwita Pierre. Reka rero tubanze twicishe bugufi dusenge. Mubyeyi mwiza, tugushimiye urukundo rwawe ruramukanye natwe muri iki gitondo. Tugusabye imbaraga mvajuru, imbaraga y'umwuka wawe wera, kugira ngo ijambo ryawe tugiye kwiga rihindure imibereho yacu, rihindure imitima yacu, rihindure ubugingo bwacu, maze tube umucyo umurikira amahanga. Kandi ubwo Kristo agiye kugaruka, azasanga turi mu mwanya mwiza, mu ruhande rwiza, mu izina rya Yesu, amen. Murakoze, turagarutse. Reka nsabe mwere data Nshimiyimana Aimable atwibutse ingingo y'ejo. Rakoze cyane. Ejo kwa kabiri twabonye ingingo ivuga ngo kuducisha mugufi, kutuzanira ibyiza. Twabonye ko hari igihe biba ngombwa yuko Imana yemera ko ibidushya bitugeraho kugira ngo ducishwe bugufi, ariko nta kindi igamije kugira ngo twihane, kugira ngo biheshe ibyiza kandi bidehesha agakiza, kuko icyo Imana dukorera cyose kiba ari icyiza, si ikibi. Nubwo cyabanza kutubabaza kikatumerera nabi mu bigaragara, ariko mu by'ukuri Imana ibigamije ibyiza. Reka tujye rero ku ngingo yacu yo kuwa gatatu, iyo wayidukomereza. Ingingo y'uyu munsi kuwa gatatu iravuga ngo gukizwa kugira ngo ukorere abandi. Gukizwa kugira ngo ukorere abandi. Iyi ngingo ishimangira neza akaga kabaye kuri Yona ubwo yari mu nyanja, ubwo bagiraga umuraba mwinshi, abasare bagafinda bagasanga Yona ko bateze ibyo byago. Icyo bakoze nta kindi ni uko bamufashe bakamujugunya mu nyanja. Bamaze kumujugunya mu nyanja, igihe Yona abonaga yuko rimurangiranye pe urundi, agiye kubona abona urufi runini ruraje rumize. Urwo rufi runini Yona arimo yaje gusenga, ari mu nda y'igifi. Mwanga ni igitangaza kuko Imana yamurindiye muri iyo nda. Yamurindiye muri iyo nda y'urufi, ntabwo igifu cy'iyo fi cyamwakuye. Igifu cy'iyo fi cyaramwihoreye rwose, ahubwo Yona ahabonera ubuhungiro, kugira ngo adasoma yiriwe arafita mu miro, amazi ari kumwica. Rero Imana yahise imufasha kugira ngo abe ariho ahungira, impamo ubuhungiro. Ibyo bintu tubivuga abantu bagira ngo ni umugani, ariko mu by'ukuri byabayeho, kuko Yona isengesho asengeyemo, iryo Pierre agiye kudusomera, isengesho asenze ari mu nda y'urufi, agiye kutureba muri Yona igice cyayo cya kabiri, arahera ku murongo wa mbere ageze ku wa 10, turebe uburyo Yona, ahera ku murongo wa kabiri ageze ku wa 10, turebe uburyo Yona yihannye imbere y'Imana yo ku mutima igihe ari mu nda y'urufi. Noneho tunarebe umurongo wa 10 uko Imana yakiriye iryo sengesho rye. Iyo Yona ataza kwihana, Imana yari gutuma rwa rufi rwose aguma mu nda yarwo, agaheramo akanapfiramo. Ariko turi kureba imbaraga irimo kwihana kwa Yona niko kwatumye yafi imujyana ikamuruka imusozi, iramugeza imugeza inineza. Iriya akabibereye nk'ubwato, bwa bwato bw'abasare banze ariko akomeza kujyamo, kandi abunze Uwiteka, ifi yo iramuhindukiza imujyana aho Imana yari imutumye. Icyatumye rero bishoboka nta kindi ni ukubera kwihana. Nuko Yona yihannye. Mwebwe turi amagambo yavuze. Buriya kwihana kurimo imbaraga. Yego. Uwiteka ategeka urufi runini rumira Yona, maze Yona amara iminsi 3, amara mu nda y'urufi iminsi 3 n'amajoro 3. Maze Yona asengera Uwiteka mu nda y'urufi ati,
nagize ibyago ntakiri Uwiteka aransubiza, nahamagariye mu nda y'ikuzimu wumva ijwi ryanjye, kuko wanjugunye imuhengeri mu nyanja. Wanjugunye umwuzure warangose, ibigogo byawe n'imiraba yawe byose byarandengeye. Ndavuga nti nciwe imbere yawe, ariko nzongera kureba urusengero rwawe rwera. Amazi yarantwikiriye angera ku bugingo, imuhengeri harangose, urwuya rwanyizingiye mu mutwe. Ndamanuka njya mu mizi y'imisozi, isi n'ibihindizo byayo binkingira ibihe byose, ariko unkurira ubugingo muri rwa rwobo, Uwiteka Mana yanjye. Ubwo umutima wanjye wiheberaga mu nda, nibutse Uwiteka, no gusenga kwanjye kwakugezeho mu rusengero rwawe rwera. Aberekeza umutima ku bitagira umumaro by'ibinyoma baba bimuye ubababarira, ariko jyewe nzagutambira igitambo n'ijwi ry'ishimwe, kandi nzahiga umuhigo wanjye, agakiza gaturuka ku Uwiteka. Amen. Akubura Yona ari mu nda y'urufi, urabonaga ameze hatera ngo hari mu mwijima w'icuraburindi. hari umwijima rero nta kintu abona, Nta kintu yabona. ko buriya yateye muri bisi ubona n'abantu muri kumwe, ukakirwa n'akadirishya ukareba hanze, no mu ndege murya ubona n'ibicu nibara, ko Yona yo mu nda y'urufi nta kintu abonaga neza neza, arazi ko apfuye. Amagambo usorejeho aratangaye. Yona yamenye ko agakiza kabonerwa mu Uwiteka. Koko buriya agakiza kazana no kwihana no kumenya ubuntu bw'Imana bukiza. Yona yakuwe mu kaga ke kuzimu, maze ifi iramuruka imujugunya imusozi. Yarazi ko byarangiye. Igihe yasengaga buriya kisengeraga mu mutima, azi ko byarangiye, agiye kwipira, agiye kubona urwo rufi ruramujyanye rumeze nk'ikibisi, nka bisi ramujyana umujugunya umusozi, abariho rumuruka rurangiye dusubira mu mazi mutoli inkende. Urumva ukuntu Imana amushyikije. Ariko ikintu byatwigisha muri iki gihe ni umwanzuro Yona afashe. Amagambo aza gusoma muri iyo sengesho, Yona asezeraniye Imana yuko nimukiza noneho azayikorera yivuye inyuvu. Umwanzuro Yona afashe uhwanye n'umuhungu wari ukiri mutoya Pawulo na Barinaba bari barimo batoza ivugabutumwa, witwa Mariko. Yohana Mariko nawe wanditse ubutumwa bwiza bwa Mariko. Yohana Mariko ntabwo ari mwigishwa wa Yesu, ahubwo nuko iwabo nyina ajyaga acumbikira intumwa. Iwabo yarafite mama we mwiza cyane w'umukristo mwiza ushimwa n'Imana, kuko intumwa zajyaga zijyayo zikirira, akazi cyo kunywa zikinywera, zigasabana, zamara kuri Yesu bazimaze guhana intumwa zikigendera. Nibuka ko nyina wa Yohana Mariko yari umwigishwa wa Yesu nawe. Rero yabwiye Pawulo na Barinaba ati uyu muhungu wanjye ntamwigishishe ubwo butumwa, agakora akorera Imana. Bagize amahirwe babona umwana we ukiri umusore arabyendeye, bamujyana mu ivugabutumwa. Ageze mu ivugabutumwa rero Mariko haje gucika intege. Ugiye kudusoma Ibyakozwe n'Intumwa 15:36. Mariko yacitse intege ari mu ivugabutumwa nyine bya bindi by'ubwami. Acika intege, aracobora, arangije asa nk'ubukigwariho gatoya. Ibi byatumye Pawulo na Barinaba batabyumvikanaho neza. Dusomere muri Ibyakozwe n'Intumwa 15, naho turasoroza ku magambo ari munsi yerekana impamvu y'ibyabaye kuri Mariko. Duhite dusoza ingingo. Ibyakozwe n'Intumwa 15 n'umurongo wa 36. 36. Urugendo rwa kabiri rwa Pawulo kugeza 39. Yego. Hashize iminsi Pawulo abwira Barinaba ati dusubire tugenderere bene data bo mu mudugudu yose, aho twavuze ijambo ry'Umwami Yesu, tumenye uko bameze. Barinaba ashaka kujyana na Yohana witwaga Mariko, ariko Pawulo ntiyashima kumujyana, kuko yabahanye i Pamfiliya ntajyane nabo mu murimo. 39. Nuko bagira intonganya nyinshi bituma batandukana. Barinaba ajyana na Mariko, atsukiraho arambuka afata ikupuro. Pawulo ubundi ko arakoraga nk'umusirikare. Yabonye ukuntu Mariko yabatereranye mu ivugabutumwa,
arabahana, maze ararakara abwira Barinaba ati uyu muhungu musubiza iwabo atahe, ntabwo tujyana. ati ntabwo tujyaniye sinjyana nawe. Ariko Barinaba tugiye kubisoma hano amagambo tugiye gusorezaho dusoza iyi ngingo. Barinaba we ntabwo muri ku bushobozi bwo kuzavamo umugabura mwiza mu gihe cy'ahazaza, kuko murabizi rama basore, hari igihe umusore aba afite ubushobozi anabashije ariko agacika intege. Ntabwo abasore babasha kurezisita ngo bahangane nk'abagabo. Noneho Pawulo kwa ko arameze nk'umusirikare, narabizi ko na kera yabaye umusirikare kera, Pawulo ananirwa kumvikana na Barinaba, bituma bashwana. Barinaba asigarana na Mariko agira ngo amutoze umurimo w'ivugabutumwa. Pawulo we ahita acukwe ajya kubwiriza ajya mu w'ivugabutumwa wenyine, ariko aje guhura na Apolo, yaje guhura n'uwitwa Apolo barakomezanya mu murimo w'ivugabutumwa. Barinaba rero we uzi ikintu cyateye Barinaba agahinda, si uko Mariko yabatereranye, ahubwo ni ugucika intege kwe. Yagize uboye ko Mariko ashaka kuva mu byizerwa burundu, ahubwo kubw'amahirwe abona umuhungu aragarutse. Barinaba yababajwe n'uko Mariko atagombye kureka gukora umurimo w'ivugabutumwa kubera ko yamubonagamo ubushobozi bumuhesha kuba umukozi w'ingirakamaro wa Kristo. Barinaba yabonaga ko Mariko azaba umugabura ushoboye rwose, kandi koko niko byaje kugenda. Kwita kuri Mariko kwa Barinaba byatanze umusaruro mu myaka yakurikiyeho, kuko uyu musore yiyeguriye Uwiteka atizigamye, nuko akora umurimo wo kwamamaza ubutumwa bwiza ahantu hagoye. N'ubwo umusaruro yaje gutambira, ni nawo umusaruro waturutse kuri Yona. Imana yanze kumureka nk'uko Barinaba yanze kureka Mariko. Imana yanze kureka Yona, ko nyuma yaho Yona akoze umusaruro ukomeye bituma ab'Inebe bihana. Dusoreje ahangaha ingingo kwa gatatu yava mu gukizwa kugira ngo ukorere abandi. Umureke Pierre yongereho akantu gato mu munota umwe gusa bita dusoza. Urakoze cyane. Icyo numvisha ahangaha nuko igihe abakozi bari mu murimo hakagira ucika intege, ntitujye twumva yuko ibintu byacitse, tujye twumva yuko uwo muntu atagaruka mu murimo, ahubwo igihe agarutse mu murimo tumwakire kandi dukomeze kumufasha kugira ngo agire iterambere mu murimo w'Imana. Byumvikane yuko Imana idashobora guhana umuntu nubwo yagira intege nke. Ako Pierre yoswa nabonye no mu muzingo wa 7 yuko ari nawe ati abwira abagabo bakuze kujya batoza abasore, bakitoza abasore bakiri batoya kugira ngo nabo nyine kugira ngo mu gihe cy'ahazaza umurimo w'ubugabura uzakomeza igira imbaraga. Kandi nyine bagomba no kwihanganira abasore, kuko baca umugani mu Kinyarwanda ngo ugendana nk'umusore agendana ubwungo. Abasore baba basimbuka, ariko igihe bongeye guca bugufi tubakire dukomeze tubatoze imbere bazatanga umuzi. Imana irabakoresha. Imana irabakoresha ko na Daniel yari umusore, Imana hamagaye Yesaya akiri umusore, yari gushaka umugore nyuma, Yeremiya Imana amukoresheje ari umusore, Amosi ndetse n'uwitwa Hosea yari gushaka umugore nyuma nawe. Rero Imana ishobora gukoresha abasore nabwo. Mureke rwose nk'abavugabutumwa bakuze bajye bita cyane ku bakiri bato kugira mu murimo w'Imana gucika intege, ahubwo urushaho kugira imbaraga. Dusoreje ahangaha, Uwiteka aduhana umugisha. Amen.